Leya. Amakuru yawe, Kiri? Numva wahumuye se. Kukubaza amakuru se ni uguhumura? Cyangwa ndakosheje, ntabwo nagombaga kukuderanja nguhamagara. Koreya wanjye, yewe, amakuru ni meza da. Kuba rero wawe ku rurimi byo biroroshye, icyakunaniye ni ukubigaragaza. Uzabigaragaze nteze? Nzandika agapapuro nkiyomekaho, abantu bose bagende bagasoma? Si ngombwa ibyo. Nubwo wakwihangana wajya kuva i Nyarurembo ukambwira, ukanamenyesha igihe uzagarukira, byaba bimpagije. Ngaho rero, none se ko ntagusinyisha ordre de mission, nkaba ntagusaba uruhushya, ubwo ngomba kujya nkumenyesha aho ngiye mu ruhe rwego? Nuko urakoze, ntacyo utambwiye. Cyakora naragushimiye kunkoza isoni mu maso ya muramu wawe. Muramu wanjye? Wowe se ko nta mushiki wanjye uzi, ngo baramu banjye ubazi uti? Ishyaka se simuzi, cyangwa ntabwo ari muramu wawe? Sha, ntugakunde utuntu nk'utwo, ntacyo tumaze. Leya, ko nkiri umusore nkaba ntafite umugore, muganga Devota akaba atari mushiki wanjye, ubwo Shyaka yaba gute muramu wanjye? Sawa nyine, ubwo ushaka ko tubireka reka tubireke, ariko icyo nakubwiye wacyumvise. Ahubwo se waje gupfa na Shyaka, njye naje mone? Kiri, ibaze ko ejo naje kukureba ku kazi ngo dutahane, nagera ngatungurwa no gusanga udaheruka mu kazi, waragiye mu mahugurwa. Icyambabaje kuruta ibindi ni ukuntu Shyaka ari we wambwiye ngo sinkirirwe nkwikururaho, ngo ntushaka, ngo n'ikimenyimenyi ntushobora no kumbwira gahunda zawe. Ibyawe na Shyaka byose mbitindaho, kuko muganira sinari mpari. Ariko icyo kuvuga ko nagiye ntakubwiye cyo, ntundenganye ko ni amakosa yawe. Amakosa ni ayanjye, kuko nagukumbuye nkaca ku kazi nje kukureba. Ariko kuza kundeba tutabivuganye harimo uburangare. None se iyo wifashe ukava iyo ngiyo uvuye, ukaza kureba umuntu mutabivuganye, uba ubwiwe n'iki ko ahari? Mba numva se ko wagiye kandi utarigeze umbwira ko uzajya mu mahugurwa. Ariko se kuki wumva ko ngomba kumenyesha igihe cyose ntari mu kazi, kubona umukoresha wanjye? Kiri, ibyo urabivugishwa n'ikimwaro cy'uko wanciye inyuma ukajyana n'undi mukobwa mu mahugurwa. Wibwira ko hari utwika inzu agahisha umwotsi? Umenye ko ibyo wirirwamo byose bingeraho. Leya, ibyo uvuga urabikurahe? Ayoke, uri tayari? Nta kindi kibazo ufite? Hey, mbere yuko dukomeza na video yacu, reka nkwereke akantu k'ubwenge cyane. Umujene, umukobwa ukeneye kumenya aka kantu. Barakubeshye ngo iPhone nigira ifoto nziza cyane. Barakubeshye. Si yo phone yonyine igira ifoto nziza. Ahangaha igisubizo nakikuzaniye. Nkufitiye telefone ya Tecno Camon 15. Phone nziza yifitemo ikoranabuhanga rya Snap Flash. Ifotora ikintu kiri ku muvuduko wo hejuru cyane, ukabona ifoto neza uko wayifuzaga.